Yesu ashimwe twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tubifurije amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana, kandi tubahaye ikaze ko tugira ubuntu n'Imana. Imana iduhaye uyu munsi mwiza kugira ngo twongere guhura, dusangire ijambo ry'Imana, tuganire ku ijambo ry'Imana, tutyazanye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Bibiliya ivuga ngo turi ibyuma bityazanya. Rero ni byiza ko dukomeza kubona umwanya wo gutyazanya kugira ngo tugire ubugi, ibyuma bityaza kugira ngo bigire ubugi, bishobore gukora imirimo ikomeye yo gukora ibyo biba bigomba gukora. Rero natwe ni muri ubwo buryo, iyo dutyazanya mu ijambo ry'Imana hari ibyo ritubashisha gukora bitandukanye tutashoboraga gukora mu bihe bitandukanye, ariko rimwe tukabishobozwa n'uko ijambo ry'Imana ritweretse inzira, ritweretse umurongo, riduhaye ibyiringiro, riduhaye imbaraga. Dawidi yaravuze ngo nibiki ijambo ryanjye muryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Urumva niba Dawidi avuga ko ijambo ry'Imana yaribitse mu mutima we rikamurinda gucumura, nuvuga ko uko dutyazanya mu buryo bw'ijambo ry'Imana hari byinshi rikurinda, hari byinshi rikubashisha. Niyo mpamvu dukunda kuba turivuga kandi twizera neza ko rikomeza gukora ibintu bikomeye mu buzima bwanyu. Rero ni ikaze nanone kuri channel yacu ya Glory House TV. Tubifurije amahoro, tubifurije ibyiza byose mu izina rya Yesu Kristo. Reka tujye mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo avuga ko Imana ni Imana idahinduka, ni Imana itagira uburyo yisubiraho cyangwa ngo yicuze cyangwa ishobore kuvuga yuko ibyo yagusezeranije itakibikoze. Ibyo tubibona mu bantu. Kenshi umuntu ashobora kukubwira ati nzakwishyurira Minerval nk'urugero, nzakwishyurira Minerval. Noneho rimwe na rimwe hari n'igihe usanga abantu bafitanye ibibazo, umuntu akavuga yarambwiye ngo azanyishyurira none ntiyabikoze, yarambeshye, yanyiciye umwanya, yanakarije igihe. Ariko mu by'ukuri wareba ugasanga nta nubwo nabo bantu tuba dushinja, nta nubwo ibyo tubashinja ari ukuri, kubera ko umuntu ashobora kukwemerera ko azakwishyura Minerval, akaba afite akazi uyu munsi kamushoboza kuba yakwihambira akabikora. Noneho ejo, kubera ko ntabwo tumenye ejo hacu uko hazagenda iyo hatari mu Mana, iyo hari mu buzima bwacu busanzwe, ubuzima bwacu buri limite, bufite imbago, bufite aho bugenda bugarukira kubera imiterere y'isi uko igenda iturimita. Ariko mu buryo bw'ubumana, mu ijambo ryayo, Imana ubwayo, mu bushobozi bwayo, ntabwo ishobora kumera nk'abantu. So noneho umuntu kubera yuko nawe yakwemereye, yaguhaye isezerano ry'uko azakwishyurira Minerval, noneho akazi baramuhagaritse. Iyo bamuhagaritse birumvikana ko nta handi ari buyakure, ntago ari bubone ubushobozi bwo gukomeza kukwishyurira. Bityo isezerano yasezeranye ntirisohore, akitwa n'umubeshyi, akitwa n'umugome, akitwa n'umunyabinyoma. Umuntu wese ashobora kumwita uko abishaka, ariko mu by'ukuri uyu muntu abarengana kubera yuko ubushobozi ntabwo afite. Ubushobozi bwe buri limite, bufite aho bugarukira, bufite buragendera ku bihe uko biteye, imiterere y'ibihe n'ubuzima muri rusange uko bumeze. Ubu waba yarakwemereye kuzagira icyo agufasha muri ibi bihe tumazemo, tujye kumaramo imyaka ibiri bya COVID, umuntu ashobora kunanirwa gusohoza amasezerano y'ibyo yagusezeranije, bitewe n'uko nawe muri iki gihe kimugoye atunguka nk'uko yajyaga yunguka, umusaruro wagabanutse nk'uko tubibona mu mpande zose zitandukanye. Ariko icyo gihe uyu muntu ntabwo ari uko aba byanze, ahubwo biba bitewe n'ibihe uko biteye, imiterere y'ibihe. Ariko aya magambo turimo kuvuga y'Imana idahinduka, ni Imana idashobora guhinduka kubera yuko niyo igenga ibihe. Iyo ntabwo igengwa n'ibihe, iyo ntabwo ikorera mu bushobozi bukeya nk'ubwo ngubwo bw'abantu tuvuga ngo ishobore kunanirwa, ishobore kwicuza, ishobore kugaragaza yuko ibyo yasezeranije bidashoboka. Rero wumve wizeye Imana,
ukure n'amaso ku bantu kuko abantu babarenganya abantu nabo bafite ibibazo nabo bikomeye bitandukanye bibazengurutse ariko hari imana mu ijuru idafite ikibazo idafite icyo ibuze idafite ikintu na kimwe gishobora kuyibuza gukora haleluya niko ijambo ry'imana rivuga ngo nta kintu na kimwe gishobora kurogoya imigambi y'imana nta cyaburizamo umugambi w'imana nta cyatuma umugambi w'imana udasohora ku buzima bwacu kuko ubushobozi ikoreramo ni bwinshi ibihe ikoreramo ni byayo niyo tangiriro ikaba n'iherezo niyo nyiri ibihe niyo mugenga w'ibihe rero wumve ariyo wizeye kurusha byose ntugire umuntu ushinja ntugire umuntu ujyana nawe ibibazo ahubwo uhindukire urebe Kristo umwana w'Imana we wagupfiriye wakwitangiye kandi ufite ubushobozi muri byose Bibiliya yavuga ngo dutumbere dukomeze gutumbera Kristo ari we banze ryo kwizera kwacu kandi ari nawe ugukomeza Kristo niwe ufite byose ni ufobora byose abantu urabarenganya ababyeyi urabarenganya turazirenganya zishobora kugira ibyo zigambirira zishobora kugira ibyo zipanga ariko bitewe n'ibihe bitewe n'ubushobozi bikagenda byanga bidakunda iyo bidakunze na rubanza kwiye kubashyiraho haleluya reka tujye mu ijambo ry'Imana dusome igitabo cyo kubara ni kimwe mu bitabo bibanza mu bitabo byanditswe na Mose kubara ibice 23 dusome ku murongo waho wa 19 Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze Imana si umuntu ngo ibeshye Imana ntabwo ishobora kubeshya kubera iki kubera yuko impamvu zo kubeshya zishingiye muri bya bindi twavugaga shobora kukwizeza yuko hari icyo ndibuze kugufasha hanyuma ngasoza binaniye iyo binaniye unyita umubeshyi unyita umunyabinyoma ariko hari n'igihe nabyo umuntu ashobora no kubikora akabeshya ariko sintekereza ko umuntu yabigambiriye gusa kugira ngo abeshye umuntu ahubwo kugira ngo umuntu abeshye biterwa n'ibibazo na bagiye ahura nabyo noneho rimwe na rimwe gutanga ibisobanuro bikananirana kugaragaza impamvu bikananirana umuntu akitwa umubeshyi gutyo ariko biba bishingiye ku bushobozi bwabuze biba bishingiye ku bihe bizengurutse umuntu byatumye habaho ubwo buryo bwo kugaragaza yuko icyo yavuze adashoboye kugikora niyo mpamvu Imana yo Bibiliya ivuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye niyo mpamvu ijambo ry'Imana ririmo kugereranya Imana n'umuntu umuntu washobora kubeshya kubera izo circonstances zose tuvuze zitandukanye zatuma ahinduka umubeshyi ariko ku Mana ntago bishoboka Imana ntago ari nk'umuntu Imana ntago imeze nk'umuntu ngo hakurikiraho Imana ntabwo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze haleluya si umwana w'umuntu ngo yicuze muri ubwo buryo twavugaga izo circonstances zigenda zibaho zituma umuntu agaragara yuko yabaye umunyabinyoma yabaye umubeshyi nagukumana ariko biri noneho icyo gihe ku muntu iyo byamunaniye atangira kwicuza akavuga niki cyatumye mbikora ubundi namwemereraga iki namuheraga iki promesse namuheraga iki amasezerano iyo mba narabimenye nkamwihorera iyo menya yuko bazamagarika ku kazi iyo menya yuko bizagenda ukuntu mba naramwihoreye uko ni ukwicuza agatangira kurogereta mu mutima we ndetse no mu magambo umuntu avuga ukabyumva yuko arimo kurogereta arimo kwicuza ariko biri yavuze ngo Imana ntabwo ari nk'umuntu ngo ibeshye cyangwa ngo yicuze ntabwo Imana ishobora kwicuza Imana iyo yasezeranije biba byarangiye bayasezeranije ntabwo ishobora kongera kwisubiraho ngo ivuge ngo oya ntabwo nzabikora oya ntabwo bizabishobora oya ntabwo bizagenda gutya na gutya oya ahubwo iyo yavuze iba yavuze iyo yasezeranije iba yasezeranije kuko ikorera muri bwa bushobozi bwinshi twavuze ndetse ubwo bushobozi nibyo bihe igenga byuzuyemo n'urukundo rwayo haba harimo n'urukundo rwayo kuko ku bantu n'impamvu kenshi bigenda binananirana nuko n'urukundo rwari na rucyanaro urukundo rwari rukeya noneho urugasigara kuko turikunda abantu barikunda
niko niyo miterere y'abantu abantu bafite uburyo bikunda noneho byabona yahagaze ku kazi akavuga ayo sigaranye ntabwo nayishyuyamo kanaka ahubwo nagumya gucunganwa nayo nkategereza igihe nzongera kubonera akazi ngategereza igihe nzongera kugirira uburyo bwo kongera kubona andi mafaranga ahagije kubera ko umuntu arikunda agomba kuba yireberera kandi ibyo ntabwo wabishinja umuntu ibyo ntabwo wabishinja umuntu uwo ari we wese ariko niyo mpamvu Bibiliya ivuga yuko Imana yo atari nk'umuntu ntabwo Imana imeze nk'umuntu ngo ishobore kubeshya cyangwa ngo ishobore kwicuza kubera iki kubera yuko ifite ubushobozi ifite ububasha ifite byose niyo mugenga w'ibihe byose nta kintu na kimwe cyatuma ihinduka ku byo yavuze nta kintu na kimwe cyatuma idakomeza kuba yayindi ariko noneho bigeretseho urukundo rwayo ruyuzuye rutuma idashobora no kuvuga ngo reka habanze ikingiki reka habanze uyu nguyu kuko umuntu ikubera n'ubushobozi bukeya nibyo twavugaga byose bivanzemo n'urukundo rukeya hatangira kubamo ibintu bya priority hatangira kubamo ibintu byo kuvuga ngo reka mbanze ibi ngibi reka mbanze ibi nibyo byihutirwa reka nkurikizeho ibi nibyo byihutirwa haleluya ariko ku mana nagaruko bimeze Imana ntabwo iri mu isaranganya Imana ntabwo iri mu ikwiriranya Imana ifite ubushobozi bwa buri kintu cyose kandi mu gihe cyose haleluya Yesu nashimwe cyane ibyo yavuze no gukora ntizabikora ibyo yavuze no gukora ntizabikora niba ari ikintu Imana yakubwiye mwene data ube shuwa wizere uhagarare ukomere uvuge ngo bizaba Imana yarabimbwiye izabikora ntabwo izabura kubikora kubera ko itari umuntu ngo yibeshye cyangwa ngo yicuze cyangwa ngo ibeshye haleluya Imana ntabwo ari umuntu ari umuntu ngo ikore muri ubwo bushobozi bukeya ikore ibujijwe n'ibihe runaka nkuko twavugaga hashobora kubaho ibihe by'imvura by'izuba bigatuma hari ubushobozi butaboneka bitewe n'ibihe uko bitandukanye ariko Imana yo ntabwo niyo igenga ibihe byose byaba ari by'izuba byaba ari by'imvura byaba ari imyaka uko ikurikirana byose niyo ibigenga rero ntabwo bishobora kwibangamira gukora icyo yagombaga gukora haleluya ukomeze kumva yizeye ukure anamaso ku bavandimwe ku nshuti ku miryango kuko kenshi bibazo usanga biri mu mafamiye biri mu miryango ni aho bishingiye kuvuga ngo ntacyo yamfashije ntacyo yamariye ntacyo bamfashije ntacyo bamaze ku buzima bwanjye banze kumfasha gutya banze kungira gutya nibyo bibazo biba mu miryango yacu haleluya nibyo ngibyo nabindi ariko kenshi yukurikiranye usanga biterwa nyine n'ubwo bushobozi bukeya nibyo bihe bituzitira bitubuza bitubangamira kugira ibyo twakora cyangwa se nibyo twashobora gukora hakazamo n'ubwo buryo bw'urukundo rukeye rwo kwikunda umuntu akumva yirebaho atakireba abandi haleluya ariko Imana yacu ntabwo ari umuntu niyo nicyo Bibiliya irimo kutubwira n'iki jambo ritubwira ntabwo Imana ari umuntu ngo ishobore kubeshya ntabwo Imana ari umuntu ngo ishobore kwicuza ntabwo Imana ari umuntu ngo ishobore guhura n'ibyo bihe bitandukanye ngo ivuge ngo noneho kubera ko habayeho COVID habayeho uburyo nta ntungutse habayeho uburyo nahagaritswe ku kazi habayeho uburyo nagabanyirijwe umushahara noneho ntabwo nshoboye gukora ibi ngibi ntabwo ariko bimeze ku Mana ntabwo ariko bimeze mwene data uhindure amaso uhindure ibitekerezo byawe uhindure umutima wawe ubishyire ku Mana kubera ko niyo yonyine ishobora byose kandi niyo yonyine idashobora kubeshya niyo yonyine idashobora guhinduka niyo yonyine idashobora kwicuza haleluya Yesu ashimwe cyane ibyo yavuze rero umenye yuko no kubikora izabikora ibyo yavuze byagusezeranyije byose ni byose nta na kimwe kibuzemo nta na kimwe kidindiye nta na kimwe gikererewe kubera yuko ntabwo ifite ibidindiza ntabwo ifite ibikerereza byatuma icyo yakubwiye n'icyo yasezeranye itagikora haleluya Yesu ashimwe cyane no gusohoza nizabisohoza ibyavuye mu kanwa kayo ibyavuye mu kanwa kayo mwene data ahubwo ikibazo kiri kuba ntacyo wumva Imana yavuganye nawe
niba wumva ari na kimana ivugana nawe no mu kibazo runaka wongere usubire inyuma ubitekereze neza wongere usubire inyuma ubaze imana mana iki kibazo bimeze gute ni ikihe kibazo kiri iki kibazo ni gute cyakemuka iki kibazo gifite igisubizo cyacu kiri mu kiri hehe kiraboneka gute kuko iyi ni imana ni data no mubyeyi itwitayeho amanywa nijoro iradukunda iradutekereza ibyo yibwira kutugirira ni byiza n'agari bibi ngo kugira ngo bitureme umutima w'ibyo tuzabona hambere w'ibyo tuzabona ejo hazaza ejo hacu hazaza hari mu maboko yayo umve uyizeye kuko ibyavuye mu kanwa kayo uko byagenda kose iyo byasohotse bikava mu kanwa kayo ibisezeranije umuntu ibigomba kubisohoza cyangwa ikabikora haleluya iyo niyo mana tuvuga niyo mana tuvuga idahinduka iyo niyo mubyeyi wacu iyo niyo data iyo niyo mana yo kwizera yatuma udashobora kuba ukiriho mu buzima ufitanye ibibazo n'abantu n'abantu ufitanye nabi bibazo umenye ngo nukubera yuko wabashyizemo umutima wabashyizemo ibitekerezo byawe niho wabishyize warabizeye wizera ko hari icyo bazakora gikomeye ariko nkuko twabivuze urabarenganya kubera yuko barakorera mu bihe bibarimita barakora mu bushobozi bukeya barakora mu rukundo rukeya rero ibyo byose byatuma ukomeza kugirana ibibazo n'abantu n'abavandimwe n'inshuti n'umuryango ibyo byose bihagarike uhindura amaso yawe n'ibitekerezo byawe ubishyire ku mana ishobora byose kandi idashobora guhinduka haleluya Yesu ashimwe cyane uyu aya magambo yavugwaga ku muhanuzi ahangaha witwa Balamu na Balaki igihe barimo bashaka guhesha ubwoko bw'Imana umugisha ariko aho kugira ngo babuheshe umugisha akumva ashaka ko babuvuma haleluya babuvuma tubona yuko umurongo wa 20 akavuga ngo dore nategetswe kubahesha umugisha nayo yawubahaye simbasha kuwukura haleluya urabyumva Imana yo ifite muri gahunda gutanga umugisha ku bwoko bwayo. Noneho umuhanuzi we kubera yuko yahawe ruswa yahawe ibyo yifuzaga nawe akeneye akabwirwa none aho kubahesha umugisha ubavume ubahesha umuvumo ariko akisanga arimo kubahesha umugisha kubera yuko niko Imana ibishaka niko Imana ibitegetse haleluya naba bantu wikwirirwa ubareba wikwirirwa ubashinja wikwirirwa ujyana nabi ibibazo birashoboka ko n'Imana idashaka yuko bikorerwa muri bo birashoboka ko Imana yabidashaka yuko bikorerwa muri bo bikorwa nabo kugira ngo ejo utazagumya kwirata amaboko yabo ejo utazagumya kubirata no kuvuga yuko ari abantu b'igitangaza ku buzima bwawe ahubwo Imana ikabishaka ko igaragara nk'Imana yawe mu buzima bwawe kuko nabo ibyo bagufashisha nabo n'ubuntu bw'Imana yabagiriye nago babivukanye nago ntagari uko badasanzwe ahubwo n'ubuntu Imana yabagiriye rero Imana irashaka nawe ko ukura umutima ku bantu kugira ngo nawe ikwereke kugira neza kwayo ikwereke ubuntu bwayo muri wowe kuko nawe iragukundura umwana wayo nawe irabishaka ko yakugirira neza haleluya reka dusome igitabo cy'umuhanuzi Malaki Malaki ibice byaho bitatu ibice bitatu Malaki murongo wa gatandatu kuko jyewe Uwiteka nabwo mpinduka nicyo gituma abahungu ba Yakobo mutamarwaho haleluya kuko jyewe Uwiteka nabwo mpinduka ibyo kubera ko Uwiteka adahinduka niwe ubyivugira kuko jyewe Uwiteka ntahinduka nicyo gituma abahungu ba Yakobo mutamarwaho haleluya kubera yuko iyi Imana turimo kuvuga yuko idahinduka idashobora kubeshya itari umuntu ngo ibeshye itari umuntu ngo yicuze kandi ikabigomba gusohoza ibyo yavuze byose byavuye mu kanwa kayo ibigomba kubisohoza ndetse ikanabikora haleluya niyo mpamvu ivuga ngo jyewe Uwiteka simpinduka ntabwo mpinduka Imana nabwo ihinduka ku isezerano ryayo Imana nabwo ihinduka ku cyo yavuze
yavuze ikintu ibigomba kugikora kandi ikanagikomeza. Biriya ni kwivuga, iravuga ngo Imana niyo ishobora kugira ikirema kandi ikanagikomeza. Haleluya. Imana niyo yagira ikirema muri wowe mwene data, niyo yagira ikikora muri wowe kandi ikanagikomeza, kikaba gikomeye kitavuye mu bantu, kuko niyo kivuye mu bantu ntabwo kimara igihe, ntabwo kiba gikomeye. Haleluya. Ntabwo kiba cyizewe, ntigifite garanti. Kubera yuko nabo ubwabo nabo na garanti bafite, n'ibintu bakora ntabwo bifite garanti. Haleluya. Haleluya. Mwene data, ni inyigisho ukuyumva itume udakomeza kugirana n'ibibazo n'abantu, ukuremo umushari muri wowe hejuru y'abantu, kubashyiramo ibyiringiro byawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ubu buzima ndimo kuvuga twagiye tubamo twese, hari igihe uba warabayeho wumva hari abantu ushinja, wumva hari abantu uvuga ko ntacyo bagufashije, wumva uvuga ko nta bantu bagize icyo bakumarira. Ariko reka nkubwire mwene data, hindura ibitekerezo, hindura imyumvire, ushyire amaso ku Uwiteka Umwami Imana. Udashobora guhinduka, niwe wenyine ushobora gukora ibintu akabikora neza, kubera ko adafite ibimubangamiye, adafite ibimugose, adafite ibintu bikomeye ku buzima bwe bimubuza kugira icyo akora. Uwiteka ntahinduka, Uwiteka ahoraho. Niyo mpamvu yitwa Uhoraho, nuko ahoraho iteka ryose, niwe tangiriro n'iherezo, ni Alpha na Omega. Haleluya. Niwe mugenga wa byose, ibyo byose niwe ubigenga. Yanze akavuga, nicyo gituma Abayakobo mutamarwa, abahungu ba Yakobo mutamarwaho. Haleluya. Mwene data, umenye, uhindukire Imana, uyizere mu buryo bw'umwana wayo Yesu Kristo twakiriye, twahawe, twamenye. Bibiliya ivuga ngo niwe shusho y'Imana itaboneka. Uwo Kristo twakiriye uri muri twebwe, uwo Kristo uri mu buzima bwacu, niwe urepresenta Imana, niwe ugaragaza Imana mu buzima bwacu, kandi ntashobora guhinduka. Niyo mpamvu tudashobora kumarwaho, niyo mpamvu ibibazo unyuramo n'ibyo ucamo byose ntabwo byakumaraho, ntabwo byakurangiza, ntabwo byakwica, ntacyo byagukoraho, kubera yuko Uwiteka ahoraho, Kristo ahoraho. Haleluya. Kristo ahoraho mu buzima bwacu bwose. Abaheburayo ibice 13 umurongo wa 8 niwo uko uvuga icyo cyanditswe, uvuga yuko Yesu ahoraho atajya hinduka. Haleluya. Ibice 13 umurongo wa 8 Abaheburayo. Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Haleluya. Yesu Kristo uko yari ari kera, uko yari ari kera akiri kumwe na data, uko yari ari kera akiri kumwe n'Imana mu ijuru, birivuga ngo ibyaremwe byose byaremwe nawe, na cyaremwe kitaremwe nawe, byose byaremwe nawe. Haleluya. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi mwene data, kugeza uyu munsi uriho, no kugeza iteka ryose, Kristo ntagashobora guhinduka. Kristo ntashobora kugutererana. Haleluya. Kristo iyo bavuga ko adashobora guhinduka, ahoraho uko yarari, nuko urwo rukundo rwamumanuye mu ijuru, urwo rukundo rw'Imana. Bibiliya ivuga muri Yohana ibice byaho 3:16 ivuga yuko kubera urukundo Imana yakunze abari mu isi, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo, kugira ngo abamwizera bose batazarimbuka ahubwo bahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Nuko uwa Kristo kuva icyo gihe yaza kugeza na n'uyu munsi no kuzageza iteka ryose, niko ari ntagashobora guhinduka, ntashobora guhinduka. Urukundo yari afite nirwo agifite. Igihe yagupfiraga ku musaraba, urwo rukundo rwamusunitse gupfa, nirwo agifite. Izo mbabazi nizo agifite, iyo neza niyo agifite, ubwo buntu nibwo agifite. Haleluya. No kuva azutse akazamuka mu ijuru, uyu munsi akaba yicaye iburyo bwa data, urwo rukundo niko rukimuranga, ubwo buntu niko akibwuzuye. Iyo ubwo buryo bwo kumva ashaka kukugira neza, niko bikiri muri we, ntabwo bijya bihinduka, ntabwo bijya bihinduka mwene data. Ndetse rimwe na rimwe hari n'igihe twibwira yuko ngo byahinduwe n'uko umuntu yaba yakoze icyaha, byahinduwe n'uko umuntu atakoze ibyo yagombaga gukora. Haleluya. Reka mbabwire mwene data, ntabwo bishingiye ku byo ukora, ntabwo bishingiye ku byo dukora neza. Haleluya. Kuko Bibiliya iravuga ngo no mu gihe gikwiriye
Yesu Kristo apfiriye abanyabyaha. Hallelujah. Nuko Yesu Kristo yagupfiriye ukiri umunyabyaha. Nago yagupfiriye aho ukirijwe, nago yagupfiriye aho umumenye. Abwo yagupfiriye ukiri umunyabyaha, nibyo byagukuruye bituma umumenye, nibyo byagukuruye bituma umwakira nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe. N'uyu munsi nago ibyo akora nago bishingiye ko wakoze neza. Nago bishingiye ko ari byo utujuje. Nago bishingiye ko ari byo wakuzuza. Oya. Imbabazi ze n'urukundo rwe bihoraho iteka ryose. Ntagahindurwa n'ibihe. Ntagahindurwa n'uko wakoze icyaha. Ntagahindurwa n'uko waba utagenze neza. Ntagahindurwa n'uko utasenze. Ntagahindurwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Icyo watekereza ko cyamuhindura ntago gishobora guhindura Kristo umwana w'Imana. Ntajya ahinduka. Oh Jesus. Yesu Kristo uyu nguyu tuvuga twamamaza amanywa na nijoro ntago ajya ahinduka. Ntahinduka. Kuvuga ko adahinduka nuko atahindurwa nizo circonstances twavugaga nizo circumstances zitandukanye z'ibibazo bitandukanye byuzuye isi bishobora gutuma jyewe nawe tunanirwa gusohoza amasezerano twasezeranye kubera ko hari ibihe runaka. Yesu nago ahindurwa n'ibihe, nta gihe cyamuhindura na n'igikorwa akora ngo kimuhindure gitume agutera umugongo cyangwa gitume atakumva, nago kibaho nagihari, nta n'ikizigera kibaho. Kubera yuko uko yari ari kera n'uyu munsi niko akiri kandi niko azahora. Uko yari ari akigupfira, akikumena amaraso, abambwa, akubitwa, ababazwa, byose ibyo byose uko yari ari icyo gihe n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora. Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Mwene data, uhindura ibitekerezo byawe n'umubabaro ufite n'agahinda ufite na komplaini zitandukanye, kwiganyira, kwitotomba ufite bitandukanye biterwa n'uko washyize ibyiringiro byawe mu bantu. Abantu baraguhemukiye, ariko nabo ntabwo aribo. Njye ntabwo nemeranya n'uko abantu bavuga ngo baraguhemukiye, ntabwo aribo. Nabo iyo usubiye inyuma nabo usanga bafite ibyo bibazo, nabo bibasunitse gukora ibyo batari bemeye gukora. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nta kintu na kimwe gikwiye gutuma dufitanye ibibazo. Nta kintu na kimwe gikwiye gutuma njyewe nawe twahura tukaba tudashobora kumvikana tuvuga ngo warampemukiye hari ibyo utakoze. Oya. Nta buhemu burimo, ahubwo hari impamvu zabiteye. Haleluya. Kandi izo mpamvu zose zikomoka ku mwanzi Satani. Kubera ko Satani wazanywe no kwica, no kwiba, no kurimbura. Ariko umenye neza yuko Kristo umwana w'Imana yaje kugira ngo tubone ubuzima kandi ubuzima bwinshi. Uwo nguwo udahinduka, uwo nguwo wazanywe no kugira ngo ubuzima bube bwiza, uwo nguwo wazanywe no kugira ngo ubuzima bumere neza, bari butumbera, bari butekereza, bari we wibwira, bari wubwira ibibazo byawe, bari we ushyiraho buri mutwaro wose. Niko yavuze ngo munyikoreze imitwaro yanyu yose. Imitwaro yawe, ibibazo byawe ari ubyikoreza, kuko niwe wenyine udashobora guhinduka, niwe wenyine udashobora kukwibagirwa, niwe wenyine udashobora kwicuza, niwe wenyine udashobora kubeshya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome iki cyanditswe nacyo kiri mu Baheburayo, ibice byaho bitandatu, umurongo wa 17. Uravuga ngo nicyo cyatumye Imana ishatse kurushaho kugaragariza abaragwa ibyasezeranijwe uko imigambi yayo idakuka, yongeraho indahiro. Haleluya. Imana ihora ishaka kugaragaza imigambi yayo yuko idakuka ku buzima bwacu. Ibyo ni inshingano zayo, ibyo ntabwo ari abantu bagomba kuyibutsa ngo wibuke yuko kanaka hari ibyo wamusezeranije none utarabisohoza. Oya. Ntabwo muri yo harimo kwibagirwa ibyo yavuze, ntabwo muri yo harimo kwibeshya, ntabwo bishoboka. Haleluya. Ibyo yavuganye nawe, ibyo yagambiriye ku buzima bwawe, izabisohoza uko byagenda kose. Mpamvu rero iri jambo rivuga yuko nicyo cyatumye Imana ishatse kurushaho kugaragariza abaragwa, ishaka kutugaragariza twebwe abaragwa, abarazwe amasezerano yayo, yuko imigambi yayo idakuka. Imigambi yayo ntabwo ikuka ngo igereka yongeraho indahiro, kugira ngo ibintu bibiri bidahinduka, ibyo Imana itabasha kubeshyeramo
biduheshe ihumure rikomeye twebwe abacikiye gusingira ibyiringiro byashyizwe imbere yacu. Haleluya. Ibi bintu bibiri bidahinduka ni ibihe. Ibi bintu bibiri bidashobora guhinduka. Imana idashobora kubeshyiramo. Haleluya. Imana itabasha kubeshyiramo. Imana itabasha kubeshyiramo. Icyambere ni ijambo ryayo. Ijambo ry'Imana ntishobora kuribeshyiramo na rimwe. Noneho ngo urisome uvuge ngo ahangaha Imana yarambeshye. Oya. Ijambo ry'Imana ntabwo Imana ishobora kuribeshyiramo nibibaho. Haleluya. Ijambo ryayo. Haleluya. Ijambo ryayo ntabwo ishobora kuribeshyiramo. Ntabwo ishobora kubeshyira mu ijambo ryayo. Ntabwo ishobora mu buzima bwayo. Ntishobora kubeshyira mu ijambo ryayo. Ikindi ni amasezerano yayo. Amasezerano yayo agiye anakubiye mu ijambo ryayo. Ntabwo ishobora kubeshyira muri ibyo byombi uko ari bibiri. Haleluya. Ntabwo ishobora, nishobora, nishobora. Abantu birashoboka, ariko kumana ntabwo bishoboka. Kumana ntabwo bishoboka. Wizere yuko Imana idashobora kubeshya mu ijambo ryayo. Mu ijambo ryayo ntishobora kubeshya. No mu masezerano yayo ntishobora kubeshya. Kubera ko biravuga ngo amasezerano yayo yose ni yego na amina muri Kristo Yesu umwana wayo. Wizere Imana idashobora kubeshya mu ijambo ryayo. Idashobora kubeshya ku cyo yasezeranije. Idashobora guhinduka ku cyo yasezeranije. Idashobora kwisubiraho ku cyo yasezeranije. Idashobora kwicuza ku cyo yasezeranije. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ibyo ngibyo mwene data ubyibwire amanywa na nijoro, ubitekereze uko byigije uko bukeye, ubyature, ubyamamaze, nabwo Imana ishobora kubeshya. Haleluya. Kadusome Zaburi. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 umurongo wa 11 uravuga ngo imigambi y'Uwiteka ikomera iteka ryose, ibyo yibwira mu mutima we bihoraho ibihe byose. Haleluya. Iyo ijambo ry'Imana rivuga yuko imigambi y'Uwiteka ikomera iteka ryose, iyi migambi ishingiye muri rya jambo ryayo, iyi migambi ishingiye mu masezerano yayo, ntabwo rero ishobora guhinduka, ntibishobora kunyeganyezwa, ntibishobora gukurwaho, ntibishobora gutuma bidasohora ibyo yavuze. Ntabwo bishoboka. Kubera yuko bihoraho ibihe byose. Ibyo yibwira mu mutima we, ibyo yibwira mu mutima wayo, ibyo igambiriye kutugirira. Bibiliya ivuga ni byiza, ntabwo ari ibibi. Ibyo ngibyo biri mu mutima wayo. Ntabwo bishobora guhinduka ibihe byose. Bihoraho ibihe byose. Kubera yuko niwe ugenga ibihe. Ntabwo ibihe bishobora gutuma ibyo yasezeranije n'ibyo igambiriye n'ibyo n'imigambi yayo bihinduka. Ntabwo bishoboka, kuko ibihe niwe ubitegeka, niwe ubigenga. Niwe uvuga ngo ibi bibeho, ibi bikabaho. Niwe uvuga ngo ibi bireke kubaho, bikareka kubaho. Niwe ufite ububasha muri byose. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Reka dusoreze muri iki cyanditswe kiri muri Yesaya. Yesaya ibice bya 40. Isaya 40 duhere ku murongo wa 27. Uravuga ngo yewe Yakobo Israheli, niki gituma wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntarebe inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Haleluya. Urabyumva? Uyu ni umuhanuzi Yesaya arimo arahanura abwira Yakobo ariwe Israheli, kubera yuko ariganyira. Hari igihe kigera cy'abantu benshi batandukanye mu buru ubu buzima, kubera bya bindi twavuze by'ibihe by'ibibazo bitandukanye, noneho umuntu akiganyira mu mutima. Ariko Yesu Kristo yaravuze ngo niki gituma mwiganyira, niki gituma mwiganyira mwibaza ngo ejo bizagenda gute, muzarya iki, muzambara iki? Haleluya. Ibyo byanditswe bikavuga ngo ibyo ntitukabitekereze, ntitukagira icyo twiganyira, ntitukagira icyo twumva yuko tubuze. Twiganyira, twitotomba,
ngo ahubwo dushake ubwami bw'Imana mbere na mbere ngibindi byose ninyongera ubwo buryo bwo gushaka ubwami bw'Imana ni uburyo bwo kumenya yuko Imana idahinduka ni uburyo bwo kuba muri presence y'Imana ni uburyo bwo kuba mu ijambo ry'Imana ni uburyo bwo gusobanukirwa no kumenya imigambi y'Imana binyuze mu ijambo ryayo no mu masezerano yayo adahinduka adakuka haleluya kuko nibyo migambi yayo idakuka noneho umuntu yagera agasigara yiganyira hari n'ijya abantu bagira bakavuga ibyanjye Imana naga ikibirimo ibyanjye Imana yabyirengagiza ugasiga umeze nka Yakobo hano ibyanjye Imana naga ibyitayeho ibyo nirwa mbwira Imana naga ibyumva naga inyitayeho naga inyumva naga mfite imbabazi mwene data reka nkubwire ayo magambo ntukomeze no kuyavuga ayo magambo yareke nagahuye n'uburyo bwo kuvugana n'Imana ntukitotombe mu byatuma witotomba wiganyira ujye wirinda kuba watunga urutoki Imana ngo uvuge ngo ibyanjye Imana nago ibizi ibyanjye Imana nago ibyitayeho ibyo nibyo biragatsindwa n'Uwiteka ko byava mu kanwa kawe ibyo nibyo byishe Abisiraheli mu butayu nta kindi Abisiraheli bazize mu butayu bazize kwiganyira no kwitotomba no kuvuga ko Imana nakimaze kuko baravugaga Imana babwira Mose Imana yatuzanye hano mu butayu kugira ngo tuze kwashirira kugira ngo tuze kwapfira iyo turakira muri Egiputa tugapfirayo ntihari imva ayo niyo magambo Abisiraheli bavugaga ayo magambo niyo yatumye bapfira mu butayu iyo generation yose bapfira mu butayu generation yose irarangira mwene data hindura imyumvire hindura imitekerereze ko tuvugana nawe uko twumva uhindura imyumvire uhindura ibitekerezo byawe ntukongere kubaho mu buzima buvuga ngo ibyanjye Imana nibyitayeho ibyanjye Imana irabyirengagiza hari n'abantu usanga bavuga ayo magambo akavuga ngo Imana ikunda abandi barira bakunda baribagirira neza twebwe ntitwitayeho haleluya ntukavuge bene ayo magambo mwene data ayo magambo nago Imana yakunda niba hari n'icyaha gikomeye nubwo buryo bwo kutizera Imana haleluya Yesu nashimwe cyane kuko biriya n'uburyo birivuga isobanura ivuga ko icyaha gikomeye kuruta ibindi nuko umuntu yakwihakana Imana nuko umuntu yakwihakana umwuka wera nuko umuntu yavuga ko Imana itariho nuko umuntu yavuga ko Imana ntacyo imaze na itariho muri makeya cyo nicyo cyaha gikomeye kiruta ibindi byose ibindi byaha byose bishobora kwihanganirwa ariko icyo ngicyo kumana nago kiyoroheye nago gishobora gutuma iceceka ibyihanganira nicyo cyatumye Abisiraheli bashobora guhura na kaga gakomeye mu butayu ni ukwitotomba kumana bavuga ko Imana nacyo imaze bavuga ko Imana yabahemukiye bavuga ko Imana yabazanye kugira ngo bashirire mu butayu haleluya kandi Imana yari iri mu mugambi mwiza wo kubajyana mu gihugu cyabo cy'amasezerano Imana yari mu mugambi mwiza wo kubategurira ejo hazaza n'urubyaro rwabo ibyo niba babashe kubireba bakayivuga amagambo mabi nk'ayo ngayo mwene data nubwo turi mu bihe byiza by'ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo dufite kumana ntukabeho mu buzima bw'itotombera Imana kuko icyo gihe umeze nk'umuntu wihakana Imana umeze nk'umuntu uvuga ko Imana idashoboye uvuga ko Imana itariho muri makeya haleluya ku murongo ukurikiraho mbese ni wari wabimenya ese nurabyumva mbese ni wari wabimenya impamvu n'umuntu avuga ko Imana itamwi ibyayo ibye yabyirengagije nuko hari ibyo ataramenya nuko hari ibyo atarumva haleluya nuko hari ibyo utarumva hari ibyo utaramenya niyo mpamvu witotombera Imana ariko iyo hari ibyo wamenye by'Imana by'imigambi yayo itarondoreka nagushobora kuvuga yuko Imana yirengagije ibyawe haleluya ngo se nturabyumva Imana ihoraho Uwiteka umuremyi w'impera z'isi nirambirwa ntiruha ubwenge bwayo niburondoreka haleluya dusoza mwene data umenye ko Imana yacu ni Imana itaruha ni Imana ifite ubwenge butarondoreka ni Imana idashobora guhinduka ni Imana itivuguruza ni Imana idashobora gusubira ngo yihakane icyo yavuze yicuze ivuge ko yibeshye cyangwa ngo ivuge ko yabeshye ubwayo ntago bishoboka mwene data
hindu ibitekerezo byawe hindu imyumvire yawe ushyira ibyiringiro byawe n'ibitekerezo byawe mu mana muri Kristo umwana wayo kubera ko niwe ugufitiye ibambe n'ugufitiye imbabazi muri byose mu izina rya Yesu Kristo turashoje uwiteka abagire neza abaho umugisha kandi mu byo tubasengera tubasabira ku mana nuko mwarushaho kumenya iby'ijambo ryayo kuko ijambo ryayo niho imigambi y'Imana iri nimwo imigambi y'Imana ihishe nimwo amasezerano y'Imana ari rero kugira ngo ubisobanukirwe ubimenye nuko umenya ijambo ryayo nuko ushobora guhagarara mu ijambo ryayo rikanaguhesha ubwo buryo kuko n'urumuri nitabaza rikaguhesha uburyo bwo gusenga n'uburyo bwo gushobora gukomeza kuyizera byose tubiherwa mu ijambo ryayo Imana yo mu ijuru ibagire neza ikomeze gukora ibikomeye mu buzima bwanyu ikomeze kubazamura ikomeze kubakorera ibitangaza ikomeze gukora ibyabananiye ibidashoboka ibishoboke mu izina rya Yesu ibyo mwabonaga nk'ibikomeye ibyoroshye ibyo mwabonaga nk'ibidazakunda mumenye ko bizakunda mu izina rya Yesu kubwo imbaraga z'Imana kandi izo mbaraga zayo zikorera muri twe nizo mbaraga z'umwuka wera zazuye Kristo mu gituro Uwiteka akomeze kubana namwe mwese n'ibihe bidashira ubu n'iteka ryose amen.